Ko gutera imbere cyane, bagiye kubona abakiriya ntabona uko nakubwira. Nese ndabona nyine ukuze, usheshe akanguhe. Cyane. Nk'ubu gucuranga cyangwa ibintu bya gitari, ubona bimaze iki? Byakumariye iki mu buzima bwawe? Ni ukuvuga ngo ubundi bacu umugani ngo umwana w'umugira abwirwa nta burara. Kuba uzi ubutekinisiye nk'ubu, ubona inzu yanjye ari ebyiri. Barayiguze? Ntabwo nishubije hano, zari ebyiri, inini n'intoya iringaniye y'intoya. Guze n'imwe. Urumva niba wenda ntanze publicité, wenda bakaba 25, iyo njyanye. Sibyo? Ubwo uruvuga ngo wenda impagaze 10. Ibindi 15 si inyungu zanjye. Kandi iminsi 5 mba nyirangije neza. Wakorera ahantu wakorera 15,000 mu minsi 5, wapfa kuhakura he? Ntaho. Nizo ukora? Ni indyo zibaza. Ubwo bivuze ko byarenze umuziki, ahubwo byabaye na business. Yabaze na business. Urakaze cyane. Gitari. Gitari ikora 30 nk'iyi, ariko ufite gahunda twumvikana. Birumvikana. Ngo uyikure muri gereza byo nabyo waterese. Ngaho ndumva ko Ntago byoroshye. Gusa se ahubwo ikindi kibazo cy'amatsiko nibazaga, nk'ubu hari abana bawe se wigishije babizi? Hari umwana uri kwiga muri segonderi hariya ku Ruhuha. Muri hafi y'undi wanyu, buriya niba ari igitaramo hafi y'iwanyu, azi gucuranga cyane. N'ubu iyo atashye afite muri weekend yigisha. Yego. Noneho twihuse, ubona byakumariye iki, byakugejeje Ni ku ki? ukuvuga ngo mu byerekeye n'ubuzima busanzwe, mba numva niteje imbere. Niba udashobora kubura amavuta, ukaba utabura isabune, ukaba utabura icyo urya, ni ukuvuga ngo mu bundi buryo uba harimo irindi terambere rikomeye. Mu minsi yashize nabwo navuye i Rwamagana, biba ngombwa ko nza mu cyaro, nza guhinga umuceri mu gishanga, ariko ndebye mbona biri kunzahaza. Nuko nahise nzitanga ejo bundi bampa 300, ndavuga nti ibi ntabwo byashoboka, reka nsubire mu murimo wanjye. Nabwo cyari cyatumye nywuhagararamo nuko yari Covid. Ariko bigaragare ko biri kugenda hagira ikintu cyiza. Cyiza. Ahubwo muri iyi mpeshyi mu kwa karindwi ndahita nkora. Birumvikana. Ndakora ko amafaranga ndi kubona igihugu ubu imyaka imeze neza. Nk'inaha ikibuga tumaze igihe kinini tutabona amasaka, ariko inaha amasaka yeze. Ibishyimbo bikera, intoki zikera, amafaranga aba ahari. Akandi kantu wancurangira nk'akantu k'ubwenge waba uzi. Urakoze cyane umusaza. Sawa sawa. Imana iguhe umugisha. Dutangire.